Amazina yanjye nitwa Aime, nkaba ndi umwarimu wa catégorie A, nkaba njye nigisha moto. Rero ibintu tugiye kubabwira ni ibizamini bya moto. Ibizamini bikorwa harimo ibizamini bitatu: harimo circulation, hakabamo kona, hakabamo na démarrage. Akenshi cyane abantu batsindwa bakunze gutsindirwa circulation, ugasanga akenshi cyane bakunze kwibagirwa amafitensi, cyangwa se ugakata utacanye ndangacyerekezo, ariyo bita clignoteur, cyangwa se ugasanga bibagiwe amafitensi muri cya gihe cyo gukata, ugasanga nimba baguhagaritse ugasanga wibagiwemo fitensi, cyangwa se wakuramo zose ugasanga zose wazikuyemo, wamanika amaboko ugasanga ya fitensi iracyarimo. Akenshi cyane circulation niyo ikunze gutsinda abantu. Amakona nayo akenshi cyane abantu bakunze kuyatsindirwamo ni abantu bagonga kona. Iyo uri kunyura muri kona, ubundi bwo ugenda ureba hagati. Iyo urebye ikona usanga kona warigonze. Ubundi bwo iyo ugiye ureba hagati ku ikona usigamo santimetero 40. Izo santimetero 40 iyo uzigezemo, ubundi bwo ugenda ukata moto yawe, ku buryo iyo uri gukata moto ntago uyikomeza, uriyoroshya ku buryo moto uyikata ukuboko kose kukarambuka. Iyo ugiye kureba ikona nabwo usanga ikona warigonze. Ariko ibanga ryo kunyura mu makona ni ukwibisa ikona ukanyuramo hagati, ugenda ukunyura mu makona. Kuri démarrage, ubundi bwo hari formule za démarrage. Kuri démarrage ubundi urabanza ukaregera umuriro, wamara kuregera umuriro ukaregera na embrayage. Icya kirenge cyawe cy'ibumoso kiraza gushyiramo fitensi, nacyo icyo kirenge cyawe ugishyiraho ku buryo kiba kiringaniye n'ahandi icyo kirenge cyawe kiraza kwicaraho, ku buryo urazamura kwa kuguru kwawe kw'ibumoso kwihuta, unava no kuri feri, ku buryo wa muriro waregeye na embrayage moto yawe ihita izamuka, ku buryo utaraza gutsindwa. Ubundi bwo abantu batsindirwa démarrage ni abantu ukuguru ugasanga yaguteye kure, yajya kuzamura ukuguru ugasanga ni hahandi ahita atsindwa. Ariko iyo wafashe izo formule bigufasha mu guhita ubona iyo catégorie yawe kandi ukoze rimwe. Ubundi bw'ibizamini bya polisi habanza circulation, hagakurikiraho kona, hagahita hajyaho démarrage. Noneho tugiye guhita tureba uburyo bikorwa. Noneho ubu tugiye gutangira ikizamini cya circulation. Circulation urabanza ukibuka gufunga ceinture yawe, ukambara kasike yo kwirinda impanuka, ugafunga na ceinture yawe yo kugira ngo ya kasike yawe nuba ukoze impanuka, ku buryo hano n'iyi ceinture nayo akenshi cyane bakunze kuyitwikiraho abantu atayambaye. Noneho tugiye kwicara kuri moto yacu, turabanza tuyatse ariko twabanje kumva ko nta fitensi zirimo, noneho tubone kwatsa. Noneho dutangira kugenda turi muri fitensi ya mbere. Noneho ubu tugiye gutangira, tugahita dushyiramo kabiri, tugakomeza tugashyiramo gatatu, noneho dushyiramo kane, tugahita tuyikuramo, tugacana ikinyoteri. Twamara kugicana tukagikuramo, tukongera tukagicana tugeze hano ntabwo tugahita tugikuramo, aho tugahita dufata ku kariro tugashyiramo kane, noneho tugahita tuyikuramo. Iyo tumaze kuyikuramo twegera imbere, naho tugacana ikinyoteri, tugakatira muri kabiri. Noneho hano iyo uhageze bahita baguhagarika, ugakuraho imwe, ukamanura ukuguru, ukongera akaguhagurutsa, noneho ukongera ugahagarara. Hano iyo bagiye kuguhagarika urabanza ukamanura ukuguru kw'iburyo, ugakuramo fitensi, noneho ukazamura kwa kuguru, ukabanza ukakwibuka, ukabona kuzamura amaboko. Ibyo ngibyo iyo ubisoje, ikizami uba wagikoze neza kandi ku buryo bahita baguhereza amanota yawe mu buryo bwihuse. None iyo tuvuye muri circulation dukurikizaho kona. Kona ubundi bwo système yo kuyikatamo, ubundi bwo muri kona ugenda ureba hagati. Iyo urebye ikona birangira ikona warirebye, kandi ku ikona hagati y'ipine ry'imbere usigamo santimetero 40. Uwo moto yose bisaba ko uyikata yose ikagerayo, ku buryo ikona urikata ntuyigere urikoraho. Izo santimetero 40 iyo wazisizemo bibasha yuko ukata moto yawe udakoze ku ikona, ikona ukabasha kuritsinda neza. Ibyo tugiye kureba, banza ukicara kuri moto, nabwo ukambara ceinture yawe, noneho ugatangira. Ubundi bwo muri kona dukatira muri fitensi ya mbere, ukabanza ukumva ko nta fitensi irimo, ugashyiramo fitensi ya mbere. Sawa. Noneho ubu tugiye gutangira. Iyo winjiye mu ikona ugenda ureba hagati za santimetero 40, ku buryo uzisigamo, ukagenda ukomanga ku kariro, ukoroshya no kuri embrayage, ku buryo ukata moto yose ikagerayo. Iyo umaze kugenda uyikata, kubona yuko ikona ryo nta n'iryo wapfa gukoraho, urakomeza ukaza ukirinda gukandagira hasi. Iyo ukandagiye hasi uba wahiye. Noneho iyo ugiye kwinjiramo, ugenda ureba hagati, ugakomanga kuri ka kariro kawe. Aka kariro uba ugenda ukomanga niko gatwara moto kugira ngo utabasha kwikubita hasi, kandi wibuka no gukata moto yose ku buryo ureba no mu ikona neza. Hano ubu tuba dusoje. Noneho ubu tugeze kuri cya kizamini cya nyuma. Akenshi abantu ikizamini cya nyuma bakunze gutinya ni démarrage, kandi nta bintu biba bigoranye birimo. Ubundi bw'ikintu cya mbere ubanza kwitondera, banza ufata embrayage yawe uyiregere, uregere na ka kariro kawe. Kuregera embrayage ni gute? Embrayage usa nk'uyirekuzaho, wamara kuyirekuzaho, noneho kuregera umuriro usa nk'ugafataho akariro. Noneho wamara gufata ku muriro, cya kirenge cyawe cy'ibumoso ukabanza ukagishyiraho kuki hamwe vitesse igiramo, ku buryo ugiteraho neza, ku buryo iyo ugishize kure ujya kuzamura, ujya kukizamura, ujya gushyiramo vitesse ugasanga wahengamye. Ni hahandi uhita ugira gute? Wihengeka, ugasanga position urayitaye. Ku buryo noneho iyo ikirenge wakizamuye, ikirenge cy'ibumoso kizamuka cyirukanka. Noneho wamara gushyiramo vitesse ugahita uva no kuri feri. Iyo ugumye kuri feri, moto yawe ihita izima, ubwo ugasanga nyine uratsinzwe. Noneho tugiye gutangira ikizamini cya démarrage. Urabanza ukatsa moto, ukabanza ukumva niba nta vitesse irimo. Usanze ntayirimo, urabanza ukatsa, sawa. Noneho iyo imaze kwaka, urabanza ukazamura amaboko. Kuzamura amaboko ari aba bagiye kuguhagurutsa. Nayo iyo bamaze kuguhagurutsa, urabanza ukitonda, ukabanza ugafata akariro kawe, ukaregera na cya kirenge cyawe cy'ibumoso. Ubwo ngubwo nacyo uba wagishizeho neza ku buryo kitari kure, ukabanza ukaregera ku ka embrayage no ku muriro. Ubu twahagurutse, ugahita uhagarara aha ngaha, akongera akaguhagurutsa, ukazamuka, akongera akaguhagarika, ukongera ukaza aha ngaha. Uba wasoze catégorie yawe A, uba wayibonye. Sawa. Noneho ubu ngubu ikizamini dusoje ni icya démarrage, nicyo gisoza catégorie A. Buriya catégorie yawe uba wayibonye. Ubwo twagiye tubibona, ibizamini byose twagiye tubibona uko byose bigenda bikurikirana. Twahereye kuri circulation, dukurikizaho kona, dukurikizaho n'iki kizamini cya nyuma aricyo démarrage. Rero turabashishikariza kuza mu kigo cyacu cya Action College, kuza mwese. Hari abantu bajya bitinya bakavuga ngo catégorie A irakomera, ariko ntabwo ikomera. Iyo wafashe formule zose uba bakwigishije byose, catégorie uyibona mu kwezi kumwe. Mwese rero turabashishikariza kuza muri benshi. Murakoze. Nkeneye gutsinda.